Umva nkubwire mama Bella, Umurisa ntabwo mukeneye ahangaha. Ikindi kandi niba wumva ko adashobora kugenda, mujyane mumvire ahangaha. Oya oya, ariko se mugabo mwiza, Umurisa turamwirukana gihe? Aho ajya ntabwo handeba, nta nubwo ushinzwe kuhamenya. Muri makeya, icy'ingenzi ni uko ntamukeneye muri uru rugo. Mu gihe mama w'Umurisa yari akomeje gutakama ngo arebe ko hari icyakorwa ku cyemezo umugabo we yari yafashe cyo kwirukana Umurisa, Bella yari arimo yumva ibyarimo bibera mu cyumba cyabo. Ako kanya Bella yahise yirukankira mu cyumba Umurisa araramo. Ahageze asanga Umurisa arimo ararira amarira menshi cyane. Yaricaye, afata agatambaro amuhanagura amarira, atangira amubaza impamvu iri gutuma arira cyane. Ariko ntabwo ari uko yari yirengagije ibyo amaze kumva mu cyumba cya mama we na papa we. Gusa ibi ngibi yari abikoze kugira ngo abone aho ahera amuganiriza, yenda arushaho no kumuhoza. Aba bana barakundana, ariko kuri uyu munsi Bella nibwo amenye ko atavindimwe n'Umurisa kuri papa wabo. Ese ko Umurisa yirukanwa biraza kugenda gute? Ese kubera iki uyu mugabo yanga Umurisa bigeze ahangaha? Reka nkwibutse yuko iki ngiki ari igice cya kabiri cy'inkuru y'Umurisa. Nkwibutsa ngo nimba utarabashije kureba igice cya mbere, ukirebe munsi y'iki ngiki. Mbere yuko dukomeza iki gice cya kabiri, reka nkwihanganishe uri mu bigeragezo bitandukanye, nkubwira ngo kuba Imana yaremeye ukageragezwa ntabwo ari uko yakwanze, hari impamvu yabyemeye kandi ukuboko kwayo kuracyari kuri wowe. Iki gice cya kabiri ugikurikire witonze, uraza kugikuramo ibyagufasha gukomera muri uru rugendo. Ikindi kandi ntabura kukubwira, ntukibagirwe gusenga. Reka dutangire igice cyacu cya kabiri, ariko reka ngusabe, niba wageze ahangaha kandi ukaba ukunda ibiganiro nkunda kukugezaho, ukaba ukunda inkuru nkunda kukugezaho, wibuke gukanda like kuri ino video. Ikindi kandi murabizi yuko igihe cyose iyo tugiye gutangira inkuru cyangwa se ikiganiro runaka, turabanza tukakira abantu bashyashya kuri iyi channel. Umuntu mushyashya ni umuntu uba utarakanda subscribe. Niba utarakanda subscribe rero, yikande nonaha, ufungure inzogera kugira ngo buri kiganiro gitambutse ahangaha ujye ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Ngiye ngutegurira ibiganiro bitandukanye ahangaha ndetse n'inkuru zigiye zitandukanye. Nitwa Rukundo Damasi. Reka dukomeze n'igice cya kabiri cy'inkuru y'Umurisa. Ubwo Bella yageraga mu cyumba Umurisa yakundaga kuraramo, yasanze arimo kurira amarira menshi cyane. Arangije afata agatambaro amuhanagura amarira, hanyuma aramuganiriza: "Umurisa, kuri kurira cyane byagenze gute?" Umurisa arangije aramusubiza ati: "Sha Bella, ndeka, urabizi uri murumuna wanjye, nta kintu naguhisha, ariko umutima wanjye urenda gusandara. Nanjye ubwanjye agahinda afite sinashyira ku gipimo ngo menye uko kangana. Gusa uko biri kose ni kenshi cyane, kuko numva umutima wenda gusandara." Bella arangije aramwihanganisha, ariko aramwiyegamiza mu rwego rwo kugira ngo abashe kumuganiriza, amubwire byose nta na kimwe amuhishe. "Umurisa, ndakumva pe, birashoboka cyane ko ufite ibibazo kandi koko biranagaragara, yewe biranashoboka cyane ko nta kintu nabikoraho, ariko wambwira twanafatanya tugasenga." Umurisa arangije aramusubiza ati: "Bella, wapi pe, gusa nta n'icyo wabikoraho, ariko nawe ntacyo naguhisha, ubu ngubu namaze kwirukanwa muri uru rugo." Bella bitewe n'uko yari amaze kubyiyumvira papa we abivuga, ntabwo byamutunguye cyane, ahubwo yahise amubaza ati: "Ese bari kuguhora iki?" Umurisa nawe mu kumusubiza yaramubwiye ati: "Njye nabyirutse nzi neza ko uriya ari we papa. Gusa inshuro zose bantumye umubyeyi ku ishuri, uko namuzanaga nabonaga aza yishisha, yewe rimwe na rimwe ntaze, ahubwo akohereza mama. Gusa byaje kugera igihe we anyibwirira yuko atari data, mama we yarataranabimbwira. Byarambabaje cyane, ariko sinabitindaho. Gusa uko bukeye n'uko bwije yakomeje kugenda agaragaza urwango rwinshi ndetse akanabinyereka. None sha birangiye ambwiye ko atanankeneye muri uru rugo. Ubu ndi kwibaza ahantu njya, byanyobeye." Mu gahinda kenshi Bella yahise amubaza ati: "None se mama we abivugaho iki?" Umurisa arangije aramusubiza ati: "Mama twaraganiriye, ndetse twakoranye ikiganiro kinini cyane, ambwira uko byagenze, ambwira ubuzima naciyemo, ndetse ambwira n'ubwo we yaciyemo. Uruhande rumwe numvise ntamurenganya. Ubundi papa wanjye ngo yarapfuye. Mama ngo yakundanaga n'umusore, hanyuma uwo musore aza gukora impanuka arapfa, kuko yari umushoferi. Apfuye biza kuba ngombwa ko uriya nita data ajya kumutereta, ndetse amusaba yuko ngo banabana. Ariko muri uko kubana yari yemeye yuko ngo nzaba umwana mu rugo. Urumva mama nawe ntabwo yari kwanga kwigira ku mugabo, ntabwo yari kuguma iwabo ngo ni njyewe. Gusa igiteye agahinda kurenza ibindi byose ni uburyo ahindutse, none arimo aranyirukana. Ubu se ndajya hehe?" Muri ako kanya Bella yagize agahinda kenshi cyane, gusa nta kintu yari kubikoraho. Nubwo nta kintu abuze muri uru rugo, papa we wabo kandi akaba bakunda. Ariko Bella nawe yatinyaga papa we cyane. Gusa Bella yahise amubaza ati: "None se ko ubizi neza ko kuri uyu munsi dufite amasengesho ya groupe, waretse tukanyarukiraho tugasenga, tukareba ko hari icyo Imana yakora?" Umulisa yahise amusubiza ati: "Ntabwo najyana nawe, sishaka kuguteza ibibazo." Muri ako kanya Bella yahise asohoka yihuta, ariko akigera ku muryango yahise ahura na mama we. Akimara guhura na mama we yahise amubaza ati: "Mama, mama, ibintu muri gukorera Umulisa ni ibiki?" Mu gihe mama we yari ataramusubiza, ari gutekereza icyo agiye kumubwira, Umulisa yahise afatiraho agenda ku cyumba papa we yari arimo, arakomanga. Papa we arangije aramubwira ngo niyinjire. Akimara kwinjira yahise amubwira ati: "Papa, nkeneye uruhushya, ndashaka kujya gusenga muri groupe, uno munsi twasenze." Papa we arangije aramusubiza ati: "Ariko shaka, kabiri kangahe uza gusaba uruhushya rwo kujya gusenga? Uwo usanzwe urusaba ntabwo umuzi?" Bella arangije aramubwira ati: "Nyine hari n'ikindi cyari kinzanye, ntabwo ari icyo gusa." Papa we arangije aramubwira ati: "Icyo ngicyo bari cyo uvuga." Bella yabuze ahantu ahera abaza ikibazo cy'Umulisa, bitewe n'uko azi ko papa we agira amahane cyane. Ariko aravuga ati: "Reka nkibazo bicaho byagaciye. Reka nkwibutse ko uko byakagenda kose aba bana barakundana cyane, ahubwo ikibazo kirimo urwango uyu mugabo yanga Umulisa nirwo rutarasobanuka neza." Gusa nubwo Bella afite ubwoba bw'igisubizo ari buhabwe, ntabwo byamuciye intege zo kubaza ikintu gituma papa we ashaka kwirukana Umulisa. Gusa mu gihe yari ataramubaza iki kibazo, mama we yinjiye mu cyumba Umulisa yari arimo. Umulisa akimara kubona mama we yinjiye yarongeye araturika ararira, ariko amubaza iki kibazo kigira kiti: "Ariko mama, ko mbona n'ubundi naje kuruhira kuri iyi si, kubera iki mwabyemeye yuko mbaho? Ubundi iyo mundeka nkipfira?" Iki ni ikibazo gikomeye cyane Umulisa yari abashije kuba yabaza mama we. Ariko wowe unkurikiye kandi ushobora kuba waba uri mu bigeragezo nk'ibi ngibi, nuhura n'ibi bibazo ntuzigere wibaza iki kibazo cyangwa ngo ukibaze umubyeyi wawe, uretse yuko wenda Umulisa akimubajije bitewe n'agahinda arimo muri iyi minsi. Ariko mu by'ukuri arabizi yuko ibi bintu byose mama we nta ruhare na rutoya abifitemo. Mama we yabuze icyo amusubiza, aramubwira ngo: "Ihangane mwana wanjye, ntabwo nkwanga." Gusa nubwo papa we amwangira yuko ngo atari we wamubyaye, kugeza na n'ubu ngubu ntabwo aravuga ikindi kintu gituma amwanga. Ikindi kandi wibuke yuko papa we yavuze ko adakeneye ko ari bumurarire mu rugo uyu munsi. Ese biraza kugenda gute? Bella nawe mu gihe yari ari mu cyumba ari kuganira na papa we, yamubajije impamvu atifuza yuko Umulisa yaguma muri uru rugo. Reka nkwibutse yuko Bella avukana n'Umulisa kuri mama wabo, ariko papa wabo ntabwo bamuhuje. Reka nkwibutse ko mama wabo yaje gushaka kuri uno mugabo afite Umulisa ari umwana mutoya. Ko ibigeragezo bigwira koko, Umulisa ari kuzirikira. Bella yabajije papa we ati: "Papa, Umulisa ari mu cyumba cye arimo ararira cyane. Namubajije impamvu iri kumutera kurira, ambwira yuko yamaze kwirukanwa muri uru rugo. Mbajije mama, ambwira ko atigeze amwirukana. Niko kuza hano ngo mbaze menye uko bimeze." Papa we yarangije aramusubiza ati: "None ushinzwe iki muri uru rugo nyine? Wowe ubwawe wumva ushinzwe iki ku buryo waza kubaza ibyo bibazo?" Bella arangije aramusubiza ati: "Ariko Umulisa ni mukuru wanjye, mba numva kumenya amakuru yiwe rero nta cyaha kirimo." Papa we yahise amusubiza ati: "Ubimenye rero kandi ntuzongere kubimbaza, Umulisa ntabwo ari umwana wanjye." Bella kubera ko nta cyari kimutunguye kuri iyo nkuru, kandi akabona papa adashaka kumuhereza ayandi makuru yari akeneye, yahisemo gusohoka aragenda ajya kureba Umulisa kugira ngo bagende bajye gusenga. Ageze mu cyumba Umulisa yari arimo, yaramubwiye ati: "Umulisa, mbabarira unyumve, reka tujye gusenga, kandi ndabizi neza ko hari ikintu Imana iri bukore. Ese basi uracyibuka yuko gusenga ari ukuganira n'Imana?" Umulisa arangije aramusubiza ati: "Ndabyibuka pe, ariko mbona muri ino minsi bisa naho yanyibagiwe." Bella arangije aramusubiza ati: "Ntabwo Imana yakwibagiwe, ahubwo ni uko yemeye ko ibi byose bikubaho, ariko ndabizi neza nyuma y'ibi bihe uzagera mu bindi bihe byiza." Muri ako kanya bafashe inzira bajya gusenga, ariko bagiye Umulisa afite agahinda gakomeye cyane. Umulisa yabwiye Bella ati: "Ariko Bella, turagiye pe, ariko niba Imana yumva gusenga uyu munsi nanjye nyumve, kuko ndaremerewe cyane." Bella arangije aramusubiza ati: "Humura, Imana ijya ibasha gukora imirimo n'ibitangaza. Ikindi kandi" Ibasha gukora ibirenze ibyo tuyisaba. None utekereza yuko iri bubure kukumva gute? Ndabizi neza yuko ishobora byose. Baragiye barasenga, hanyuma ariko Umulisa ategereza ko hari icyo Imana iri buze kuvuga ku kibazo afite, yumva ntivuze. Yagize ikibazo gikomeye cyane kubera yuko abandi bose bahuriye muri ayo masengesho Imana yagize ikintu ibavugaho, ariko imugezeho ntabwo yigeze ikiri ikintu imuvugaho. Ese nawe uri muri ba bandi batekereza yuko uko basenze ako kanya Imana yahita igira ikintu iza ikavuga ikabibabwira? Erega hari n'igihe iceceka ariko atari uko ibuze ibyo kuvuga, ikagira ibyo ikora yicecekeye. Amasengesho arangiye baratashye bagenda baganira, ariko nubwo bimeze gutyo Umulisa yari afite ikibazo cy'uko ntaho ari gutaha. Mu gihe bari bagiye kugera mu rugo, Bella yagize igitekerezo, arangije abwira Umulisa ati: ariko siko ndi kubona papa yarakaye, ubu ngubu turamuhinguka imbere tumubwire ngo ngwiki. Ariko muri nari ngize igitekerezo. Umulisa arangije aramubaza ati: ni ikihe gitekerezo wari ugize? Bella aramubwira ati: ubundi ibi bintu ko ari ihohoterwa, ni gute umuntu atajya mu buyobozi? Umulisa arangije aramusubiza ati: sha naba ntangiye imanza nkiri mutoya, niba Imana ibona inkunda kandi ikabona ko nkwiye gutabarwa, imburanire. Muri ako kanya mbere y'uko bari bagiye kugera mu rugo, bahise bahura na mama wabo, arangije arababwira ati: bana banjye rero mbazaniye inkuru, gusa sinzi uko muri buyakire, gusa bitewe n'urugamba mubona turi kurwana rutoroshye, nta wundi mwanzuro nari kubona ngiye nari gufata usibye ibyo ngiye kubabwira. Ese mama w'Umulisa iyi nkuru azaniye aba bana niyihe muri aka kanya? Reka tuze kuyumva mu gice kiza gukurikiraho, kandi gushimira wowe twabanye kuva iki gice kitangiye kugeza gisoje. Kandi ntabwo nasoza ntagusabye ngo nujya ubasha kubona umwana ubayeho mu buzima nk'ubu ngubu, ufite icyo umufasha uzajya umufasha. Umugabo umeze nk'uyu nguyu uzajya umugira inama, kuko buri umwana wese ni nk'undi. Ikindi kandi nawe mwana uri guca mu buzima bumeze nk'ubu ngubu, intwaro yawe yigire gusenga. Ikindi kandi wizere neza yuko ejo cyangwa se ejo bundi uzabaho neza. Gira imbaraga mu byo ukora kandi ugerageze mu gushakisha ubumenyi bw'ibyazakubeshaho ejo hazaza. Reka mbabwire ngo bye, duhurire mu gice cya gatatu cy'iyi nkuru, ariko wibuke kureba neza niba bamaze gukanda like kuri ino video. Ikindi kandi niba uri mushyashya, ugenzura neza niba bamaze gukanda subscribe kugira ngo buri kiganiro gitambutse aha ngaha ujye ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Bye, ndabakunda, duhurire mu yindi video.